ariko maniga sinakubwiye ko iri koti ryanjye ribagamo imiti. Izo miti twanazikoresha ku buryo bwo kwambika. Izi ngizi tuzikoreshe ntabwo tugisimbutse ahubwo tugiye guhita tubura. Wereka mwere akaboko kawe ngatwaye mukanya. Vuga ngo akaboko kawe ngatwaye mukawe. Akaboko kawe ngatwaye mukanya. Sawa hano twagiye. Mano siko tumekana aha. Nabona akazi karakumereye neza kabisa nabona waragize mu inzu nini kabisa. Urabona ndi kubaka buno imiturirwa buno ngiye. Atari kabisa. Subizi sakazi kacu uragenda ugaceka boro rimwe ugahita uca. Mwanya ndabona uri hatari kabisa. Do hasigaye gushira hari ibiyo bizajya bireba bo hasi mu gihe naba natewe nandi magenge urabizi nge dige. Harangiye kwa kubita icyoma kubite kamera de surveillance. Igidebera baje gukomanga ngo jambaye ndashaka utuze twibanira ibyo nibyo bise. Kubana byo naribi nagenda ngagutoza ko hari akajyama kamwe ngiye gusura muri aya masaha kaviye numvise ngo afite amafaranga cyangwa ngende ngakure nkarabura siba kankomera nanjye tugatwara nawe ko ndabona nanjye reka ndebe uruntu mani nanashije muri iri koti nagwibagiriwemo ngo nanjye musura umushaka kumara inyota kabisa. None se gira ngo ngiye hari icyo nabura mani. Ega nawe hanze izuba ryinshi. Sindi ibyo uvuga ubwo iyo ngiyo uri kunywa niyihe marike? Sinakibona bayita swaga. Swaga? Ngiriyo hano ndi kunywa yewe muntu. Kunywa yewe muntu ivanze na muritura. Ko nanjye mune namenye mo ka muritura. Ko iyi ngiyi urabona iyo maze kwinywa atansimbuka ibipangu na burage umuntu abizana. Iyo twagenda twasimbuka urupangu namwe. Hari igihe byadusaba no guca mu utiyumanya. Niyo mpamvu ura iri koti kiri kureba uko riresha. Iri ngiri yo ndyamba ubundi umuntu akaba yanabizana nanamuhishamo nkamuhisha ukuntu. Birazazi kwambara imyenda z'umukara namwe. Wapi nubwo gurabaye sibyo. Ubona ufite n'amashenete twashiramo ibintu byiraho sibyo. Nk'umu twakubita mu runtu wahita wajya kwibuka ikakwakizaho amafaranga n'ugahita uyatwara. Bane twaje ikintu nyine cyabijyamo. Ngo ni fresh. Niho sibyo. Ahubwo umupango tunoganye. Turagiye nitugiye. Turagiye. Urakora akazi nugakora. Ndagakora akazi ndagashira. Sawa utameke. Koni bora hibimanitse. Angano kugira ngo na madama atibesha akayibagirwa akaba yanayifura. Ubu ngubu yinagifurwa urumva. Iyo niyo kopi y'akazi nyine ukoresha. Nyifuze imitizi bazipfuye. Ko ndaguruka ndaguruka urumva ko barabura. Iboro urayizi ko mashishanga. Kangaho urabona. Kangaho nagomba nomba make. Wakinuye kutangiye kunywera boro. Bora numva ko ni mess. Ari gihe urasimbuka ukavunika kagwagiye ko nanjye ndasimbuka byatari. Zimana. Cya gipangu ni kiri. Iki simbona. Iki ngiki kigiye kwinjira mu nyine. Biradusaba kunyura aha ngaha cyangwa tunyure ku muryango. Ibyo ni byiza cyane. Tunyure ku muryango. Niko ndi kubibona. Aho tugende tunyure ku muryango. Nitugaruka urumva? Nitugaruka tugiye guhita ducara turahita kuririra ntabwo tukinyuze ku muryango. Tugakoma siko ngibye mbikunda kugakoma. Ugakoma twakavuna imbago. Nabonye urutege rwako atari sawa. Wabyo bireke. Gafite urutege ruke wowe. Reka turebe mbe twagakoma. Shora kuvuga kubita ingumi gasorana mu gwa gashaka gataka. Twe turakambura tubatwara amaboro duhita ducako. Nta bintu byinshi maniga weho reka cyo dukora tubikora. Yego man, dufaje inzara ndiba cyane. Ese nibyo kujya twabibonamo. Ibyo nubwo twabibona twabihitaho kuko rirari zembe bararizira bashobora kuba bana riroga.
ugasanga twe tubigendeyemo rero uriya mutungo wanjye maze kubona nk'usiga rero ntabwo nabyemera njye ibyo ari byashoboka ahubwo ibyo kurya byaba byisubira ngo tubonye akantu ko kunywa nk'akana leta nyikoze ko nitwagahitaho tunaramutse tugasanze no mu meza ako ni kazima kabisa anabizanye twamuca n'akazi usanga byose tubitwara ntabirenze twagiye ariko maniga sinakubwiye ko iri koti ryanjye ribagamo imiti izo miti twanazikoresha ku buryo bwo kwambika izi ngizi tuzikoreshe ntabwo tugisimbutse ahubwo tugiye guhita tubura byiza cyane tugiye kubura duhingukemo indani duhita ducaga wereka mwere ahangaha akaboko kawe ngatwaye mu kanya vuga ngo akaboko kawe ngatwaye mu kawe akaboko kawe ngatwaye mu kanya sawa hano twagiye bizu kugiti cyayi imiti zirakora kwabona aka gasaza karya tize wasanga aricyo kariraho tize ariko birashoboka ko kaba aricyo koteragaho umuriro bro ndabona bacana gari tureke menshi ubwo tugakoma twe twagiye sawa twagiye uzi igihari zanzuba ziri hano twibeshe tukongera tugahera wallahi baba badufasha ahubwo tumanze tumareza ya maboro tumumboke bunyenye ni ukugenda gake uhita ukabona ukarabo hano ntabyo kuvuga tugiye kugenda bunyenye ucungira ikibambasi mucungira amawuwa ucungira ikibambasi wabimenye twagiye unuza nk'umujura mujura muze ubonye usikomana nk'umujura ni wowe musarundi n'imbere yanjye ubonye njye ndi umujura njye ndi umushimusi karabutaka ukina n'akazosi kawe nkakuraho ntanyumva neza yego ubu ngubu uranshimusi ubundi ko wicaye ahangaha uri gukora iki ahangaha ni urupangu rwanjye ngomba kwicara mu rupangu rwanjye yego wicayemo ariko none si ukuhakurikira ndabona uri kukinga rwose nabibura n'agasaza nakaba kanabitse arimo ubutarazo asanga mu aka kanya dore ko umuntu numva umushimusi muzamujyana mujyane iri cupa riraterekeye muze uri kunywa uburozi si none uvuze ngo harimo ubutarazo kunywa uburozi ni ubwa tikitake nese ubwo ndapfa kutapfuye nari ndi mu biyakura cyangwa ngiye nguca izosi umenye ko upfuye burundu ese haye mite bami muze ushatse kunyinisha ngiye nafsi yawe ndahita nyito wakafara wanyumva neza nafsi yawe ndahita wakafara wanyumva nta bintu byinshi wanzanira ngiye bumva turi kwanza agafone kawe tukareba ni telefone yanjye nosi nari bizana ni ifotore sibyo nawe turifotozanya zana ndebe ntwijyane zana ndebe wowe kuko muze uri gukina nani ndagukuramo nafsi kuramo password sefu ahangaha birahindutse ahubwo njye ndayitsindi gira vuba nosi kunyegereza imbugi kuramo password utinda nafsi yawe nyitora nosi nta kuntu nagufotora umufotora ndi nana kwifotorana na shanga ituma no ku rubuga ujyanye
nishake uzahereke n'abahungu bawe nishake bagiye no kuvuga ubushiraga n'amafoto kuri Google ngo wenda ni nifotora ngo garimukira mu telefone y'umuhungu wawe naribi nindi byo warabikoze n'agahungu kawe nikaza nzagakuramo nafsi umva neza abana bakarisha cyane abo bana bawe ntacyo bambwiye yambakura ku telefone no usigaye umunwa wawe vavumereza amafaranga kugiye none banana kuyemo nafsura nanakubaniye kwa